Guys, ni nk'ibisanzwe ongeye kubereka uko bakora registration kuri WellTrade. WellTrade rero ni umuburoka mwiza cyane utanga serivisi za forex trading, crypto trading ndetse na synthetic indices. Uyu muburoka rero akora neza cyane yaba mu buryo bwa deposit cyangwa withdraw. Ikindi agira product nyinshi zitandukanye nkuko nabivuze, yagira forex, akagira oil, akagira synthetic indices. Muri izo product rero hari izo bamwe bakunda cyane z'ama synthetic, kuko ayo ma synthetic akora iminsi yose, hari abantu bayakunda cyane kubera ko arihuta cyane, agira volatility nini cyane mu buryo bwo kuba in terms wakora profit nyinshi cyangwa se nahomba, urabyumva ko ni high risk. Abazikunda cyane rero nagira ngo noneho mbereke ukuntu bakora registration kuri WellTrade. Ukande kuri link iri muri bio yanjye, nuyikandaho uhite ukandaho ukurikiza amabwiriza cyangwa se ukurikiza step ngiye kukwereka hano. Noneho ndabereka no kuntu uduce tumwe na tumwe twayo dukora. Noneho murabona hano ukanze kuri ya link iri muri bio yanjye, uhita ubonamo, uhise uyikandaho, uhita ushyiramo email yawe, ukahita ushyiramo na password. Igihugu ni igihugu cy'u Rwanda, cyangwa nimba se utuye mu kindi gihugu wahita mu kindi gihugu. Account type ushaka gushyiramo pro cyangwa se ushyiramo synthetic bitewe n'iyo ushaka. Noneho partner code ugakanda kano kantu ugashyiramo CX 36361. Noneho ukahita hano ukora kuri create. Iyo umaze gukora create uhita ubona konte bisanzwe. Njye kuko nifitemo konte mbitse nkora sign in. Noneho kubera ko nashyizemo security ihagije muri konte zanjye. Noneho murabona ahangaha hari ubwoko bwa konte za WellTrade, harimo micro, harimo premium, harimo pro, harimo synthetic na demo. Demo ni practice account ukoraho pratique. Noneho kuri dashboard ubonaho balance, urabona ko hano hariho amafaranga 0. Noneho ikindi konte ngizi harimo synthetic, hakabamo na pro. Ngiyi pro murayibona. None iki ni ikintu nabereka, ujye ukanze kuri finance ujye gukora deposit cyangwa withdraw. Deposit yemera cryptocurrency, Binance Pay, Visa cyangwa Mastercard, Netera n'izindi zose. Ngiye nkunda gukoresha cryptocurrency na Binance Pay. Cryptocurrency deposit ni kuva ku madolari 10 kujya ku madolari 1200. Noneho withdraw nayo ni cryptocurrency na Binance Pay cyangwa se na za Skrill cyangwa se na Netera. Ngiye nkunda gukoresha Binance Pay kuko Binance Pay ni withdraw ni kuva ku madolari kujya ku madolari 60,000. Hano ni kuva ku madolari 15 kujya ku 50,000. Hagiramo na system ya transfer, ushaka gutransferinga ugakura amafaranga kuri konti imwe ukayashyira ku yindi konti. Noneho ubwo uyu ukanza hano urabona ko ubona amazina yawe n'ibiki byose wayujemo. Hano ugiye kuri setting, ukajya kuri verification, ubona ko ngiye ino konti ndimo ndabirekera nuko iri verified. Kuri document, kuri phone number, email, telefone nta kibazo, telefone yawe ukoresha, mobile phone number yawe ukoresha. Document ni ID cyangwa se passport yawe ukoresha cyangwa se driving license. Ikindi wenda nababwiraho mu buryo bwa deposit ni instant rwose. Iyo bibaye confirmed transaction yawe bitba amafaranga itagera kuri konti yawe ya WellTrade. Noneho muri withdraw nabyo ni instant rwose, akora neza cyane. Namubashishikariza kumukoresha kuko nanjye niwe nkoresha, maze igihe kirenga imyaka 2 mukoresha, ariko mbona nta kibazo cye, yaba muri terms ya news cyangwa se haba hari izindi event zitandukanye. Ntago ntuza icyo wita leverage ntago ayihindagura cyane ngo ayigire ntoya ngo we utashyiramo position nyinshi. Ni umuburoka mwiza cyane kandi support iri quick, irakora cyane n'iki byose, ubona ko ari umuburoka active cyane. Tukagusubiza nta kibazo. Sawa, murakoze cyane.